Ndabashuhuje nk'ibisanzwe ni Faustin, murakaza neza ku miyoboro inyuzwaho ibitekerezo bitwubaka, ibitekerezo bitumotiva, ibyo dukora byose, ibyo turimo byose, dukenera abantu batumotiva, badutera courage cyangwa baduha imbaraga mu byo turimo. Ibyo nibyo dusanga kuri uyu muyoboro wa YouTube channel witwa Quote of the Day NF. Murakaza neza. Uyu munsi tugiye kumva cyangwa gusobanukirwa ikiganiro kivuga ku mafaranga. Amafaranga ni ubuzima. Bamwe baravuga yuko amafaranga utayafite nta buzima waba ufite. Nuramuka neza ugerageje gutega amatwi iki kiganiro ukagera ku musozo, uraba ushoboye kuba wafata bimwe mu byemezo bifitanye isano n'amafaranga. Ibyemezo byaguhindurira ubuzima. Ibyemezo byakugira umuntu ukomeye ndetse bikanakugira umuntu ubashije kwihagararaho mu buzima bwawe. Ugafata ibyemezo bikubereye, ibyemezo bitagutesha umutwe cyangwa biguha agaciro mu bantu bose muri kumwe. Mbahaye ikaze. Abahanga baratubwira ngo I'm just one step away from being rich. All I need now is money. Bidusobanurira ko intambwe yo kuba umukire, ndi umwe mu bantu bagomba gutera intambwe yo kuba umukire. Icyo nkeneye mu buzima bwanjye ni amafaranga. Kugira ngo utere imbere, ugire ikintu kizima, igitekerezo kizima, umutungo ubyara agaciro cyangwa umutungo uguha inyungu, ugomba kuba ufite amafaranga. Buri kintu cyose ugomba gutekereza mu buzima kugira ngo ubashe kugira ikintu kiri precious, ikintu cyiza, ikintu gifite agaciro, ugomba kugira amafaranga. Bisobanuye iki? Amafaranga agomba kuba mbere ya byose. Ubanza wiyumvemo ibitekerezo by'amafaranga, then amafaranga azaza kubera ko amafaranga iyo uyahize araza, kandi ntabwo bikomeye kuyagira, igikomeye ni ugutekereza uburyo wayagira. Bagakomeza batubwira ngo if you cannot make money without money, then you cannot make money with money. Niba udashobora gukora amafaranga nta mafaranga ufite, bisobanuye yuko udashobora no gukora amafaranga igihe ufite amafaranga. Ibi bidusobanurira iki? Ibi biradusobanurira yuko uko uri, ibihe urimo bikomeye nibyo bihe bizima byo gukora amafaranga, nibyo bihe bizima byo gushaka amafaranga. Si ukuyashaka gusa, ahubwo iyo uyashatse ukanayabona, ugomba kwiga kuyatunga, ukakumara mu mufuka igihe, cyangwa ukayabyaza ibindi bikorwa bizakuzanira amafaranga. Niba udashobora gukora amafaranga uri mu bihe bikomeye, mu bihe by'ubukene, mu bihe bya bindi uba wumva nyine yuko utorohewe, even if niyo waguha amafaranga menshi byagorana kugira ngo ya mafaranga yawe uzayatunge, ugere ku rwego nyine wumva ufite amafaranga, kubera yuko ibibazo turimo, ibibazo tunyuramo, byo bituma dushaka ibiceri, dushaka kashi. Izo kashi rero iyo umaze kuzibona nibwo ubasha kurushaho kugira experience, kugira ubumenyi bw'uburyo washaka ibiceri byinshi mu buryo buhambaye. Niyo mpamvu bakubwira ngo if you cannot make money without money, then you cannot make money with money. Iyo utashoboye gushaka amafaranga igihe nawe wari ufite, igihe uzagera ntabwo uzabasha kongera kuyashaka, nta nubwo uzabasha kuyongera. Bagakomeza batubwira ngo if you want to feel rich, just count all the things you have that money can't buy. Ahangaha bari gushaka kutubwira yuko turi ab'agaciro mbere na mbere kurusha amafaranga, kubera yuko ibyo dufite ni ubutunzi bukomeye. Ese ujya wibaza uburyo ibintu ufite mu buzima bwawe ari ibintu by'agaciro gakomeye? Urugero, ufite umwuka urahumeka, se bakubajije ngo uwo mwuka uwugura angahe, wawishyura angahe? Ubona amazi ukanywa, yego ndabyumva hamwe na hamwe aragurwa, ariko igiciro kigurwa amazi ano tugura ntabwo ari cyo giciro mu by'ukuri yagakwiye kuba agurwa. Bishatse kuvuga yuko amazi nayo ni kimwe mu gikoresho dukoresha tutagura kandi kidufitiye akamaro. Niyo mpamvu bari kutubwira ngo if you want to feel rich, niba ushaka kumva ko uri umukire, just count all the things you have that money can't buy. Uzagerageza ubare ibintu byose ufite amafaranga atabasha kugura, amafaranga adashobora kugura. Ikintu cya mbere ugomba kwisetinga muri mind yawe ni ukumva yuko uri umukire.
kumva yuko ibyo ufite byose ubifite ku kigero nyine wumva unyuzwe. Then numara gutekereza yuko uri umukire, uzabasha no kubona power, kubona imbaraga, kubona motivations igupushinga cyangwa igusunikira kujya gushaka ibindi byinshi birushijeho. Abahanga bagakomeza bakatubwira ngo you are not rich until you have something that money can't buy. Ntabwo uzigera uba umukire kugeza igihe uzagira ibintu amafaranga adashobora kugura. Ibi ngibi nibyo nakubwiye. Amafaranga ntashobora kugura umwuka, ntashobora kugura inshuti, ntashobora kugura urukundo, ntashobora kugura ibyishimo. Ibyo byose nibyo bintu amafaranga adashobora kugura. Ibyo bintu rero nubasha kubigira at the maximization point, nibwo uzabasha gukorera ayo mafaranga wumva nyine ushaka kugira mu buzima bwawe. Ikintu cya mbere kiba kigendere mu buzima ni ukugira ubuzima buzima. Ubuzima buzima ni ubuzima buba bufite inshuti, utabayeho wenyine, utishyize mu kato, utabayeho nk'umuntu uri mu gihugu cyatewe n'icyorezo, ahubwo ubayeho wishimye, uri muri sosiyete. Ikindi ugomba kumva yuko ibyo ufite byose, ubukungu ufite ari inshuti. Numara kugira ibitekerezo bimeze gutyo, uzabasha kugira ubushobozi, ububasha, motivations yo gukorera amafaranga. Kubera yuko n'ubundi nubona amafaranga udafite izo nshuti, udafite abo bavandimwe, utaba muri sosiyete, bizagorana kugira ngo ya mafaranga agire ikintu akumarira. Kubera yuko benshi uzabumva yuko ayo mafaranga nyine kuyagira nta n'icyo akumariye. Ahangaha mu kindi kintu cya nyuma ari nacyo tugiye gusoza, abahanga batubwiye ngo money is the lost discovery of human life, but it is not most trusted material to test human nature. Bisobanuye yuko amafaranga nicyo kintu cya mbere cyica ubuzima, ariko nanone amafaranga nicyo kintu cya mbere cyangwa nicyo gikoresho cya mbere cyizewe muri kamere muntu. Ibi bidusobanurira yuko amafaranga iyo tuyafite tukayakoresha nabi aratwangiza, akatujyana ahantu habi, akaba yatugira abo tudashaka kubaho, akaba yatuma muri sosiyete tuba ibicibwa, ducibwa, twangwa, ndetse rimwe na rimwe tukaba twanafungwa cyangwa tukicwa bitewe n'aya mafaranga yacu. Ariko nanone bakomeza batubwira yuko kugira ngo nanone ugombe kubasha kuyagira, nuko ugomba kubanza ukayizera, ukumva ko ufite amafaranga, uba ufite byose, ukumva ko ufite amafaranga, ugomba kuba umuntu ukomeye cyane. Ahangaha bari kutubwira ngo the most trusted material to test human nature. Amafaranga anakoreshwa nk'igikoresho cya mbere cyo gutestinga cyangwa cyo kugenzura kamere muntu, cyo kureba ese uyu muntu ni muntu ki, akora ibiki, akunda iki, atekereza ibiki. Byose bagiye kubikora akoresha amafaranga. Ngaha rero tumaze gusobanukirwa yuko amafaranga ari ikintu gikomeye cyane. Tugomba kumenya uko tuyashaka, ariko twamara kuyashaka tukamenya uko tuyakoresha, then twamara kumenya uko tuyakoresha tukamenya uko tuyabanamo na bagenzi bacu. Nshoreze ikiganiro cyacu. Iki ni ikiganiro kinyuzwa ku muyoboro mugari witwa Quote of the Day NF. Ngewe ukibagezaho Faustin Ndayisenga. Stay tuned, tuzasubira ubutaha. We love you so much.